Nyagasani aratabara, ni kure batabara umuntu iyo ikintu cyamuniza ukareba ko yakiruka. Bano ni ba lifeguard, batabara ubuzima bw'abantu. Karota arayiruka. Umeze neza? You're gonna be just fine. Umeze neza? Imana umusa, dore hasi yawe, dore hasi uko byagenze. Nyagasani, ntayikuzo, ntayikuzo, ajya kwitsimba ngo adatikuza imbere y'umukobwa. Muri aho ndaho ndi urwembe nuko ryamye, kumba asimbutse hariya hasi. Okay. Umeze neza? Yi, ndi urwembe. Good. Uko ukoze neza, genda genda. Arapfuye. Water. Ah, kabisa mukomeze murya isi. Kirapfuye, ndapfuye musaza. Bimeze bite kudahaguruka? Ntago navayo. Reba hasi, runguruka urebe. Kumbe hasi kuvamo hari hasi habaye hanini cyane ku buryo batari kubasha gusohoka mu giti hinjiye hasi. Nimba ari akaguru, nimba ari ivi, mwana sinshobora kuvamo kuko ivi ryabyimbye, sinavamo. Come on, I just need you grab that. Mwana, ubu se ndavamo nde? Push it out. Okay. Umva, wa mukobwa ava yamwumvishe. I'm gonna help you. Reka ngufashe. We're gonna deflate the situation together. Okay? Iyo uri muri situation nk'iyi, reka tuyivanemo. Focus. Think Tekereza. about things that turn you off. Maybe like Tekereza cyane tuma utuza. like your grandma's underwear. Tekereza nk'ikariso ya nyogokuru wawe, wenda iraza gutuma ari hasi haba hatonya uhita uvamo. Ntibaza umukobwa. Stuck, still Mitch, stuck. hey. Mici we, ngwino utabare hano. Don't bring Mitch up. Wizana mici hano, hazije kandi yabaye amajeyo, nta mikino bagira. Pumped about the qualifiers, buddy? You know it, man. I'm Mani nyine arambonye, akimara kumbona ivi riba rinini. Umukobwa aca amasiri hariya. Do something with my life. You don't need to look down there. Mana, mpamvu yo kureba hasi, mwana musaza yataye ikuzo hasi, akaguru kabyimbye kanze kuba gatonya, nimba ari ibiki kakomeretse sinzi. This get stuck down there, buddy. It's gonna be okay. Uraza kumera sawa. Too. Nanjye byambayeho. Really? Byakubayeho, yego. I was stuck in a woman for hours once. Namaze nk'amasaha menshi nafashe mu mugore mo indani, none nongeye kuvamo byanze. Same thing. Junk, stuck junk. Stuck junk is Mwana, yo ntabwo ari imikino mwana. junk. All Okay. right, buddy. We're gonna have Sawa. to flash freeze your Johnson. Wait, no, it's okay, it's okay. I got it, I got it. Numva tugiye kuguterura tugende tuhakate, kuvayo biranga. Think about it. Biranga, ivi ryanze kuba ritoya, sinzi impamvu uri kwanga kuba rito. Hey, Abantu bafite amatelefone batangira gukamera kuri Instagram, za WhatsApp, bamushyira ku mbuga ati: "Dore umusore kuri Tamutamu wataye ikuzo." Ziriya mbuga nkoranyambaga aho ziziye, do ubu amatelefone ubwo amagurupe yose. All right. Sawa. We're gonna have to pull it out. Umva, tugiye kugukuramo neza cyane. Tooth. What? Don't Eh? my dick. Barakurura dododo, banaga mu mabuye. Yesu Kirisito we, kamera ziri gufata umutelefone. Yeah, no. Napfuye. Okay. Barakamera. You, Dave. Urakigeho Dave, urwa Dave nirwo rwamukameye imbere.